abana muri aho ababyeyi muri rusange namwe muri aho nitwa Turatsinze Prote nkorana n'umuryango Ready for Reading ku isomero n'ikigo cy'amahugurwa cya Rwinkwavu. Icyo kigo kiri iburasirazuba mu karere ka Kayonza. Babyeyi, ni gute twakomeza gufasha abana bacu kuguma mu rugo, kugira umuco w'isuku, cyane cyane gukaraba intoki n'amazi meza kandi kenshi? Nubwo bitoroshye ariko ni ngombwa kugira ngo duhangane n'iki cyorezo cya coronavirus. Ariko nanone birakwiriye ko tutagira abantu imfungwa zo mu rugo gusa. Dukwiriye gukomeza kubafasha gukarishya ubwenge bwabo, kugira ibintu bituma bahuga kandi babyishimiye. Bimwe muri byo harimo kubasomera inkuru, harimo kubacira utugani, udukino tunyuranye wakorana nabo, uturirimbo ndetse n'ibindi. Wenda kuri uyu munsi reka dusome inkuru z'abana zirabashimisha. Abana dusomere hamwe inkuru. Hano mafite inkuru ishimishije. Jonathan ahanditse ngiki? Umuturanyi wanjye naje. Soma cyane. Umuturanyi wanjye naje. Mwabonye? Intashya se ubundi ni iki? Ni akanyoni kitwa intashya. Iyi nkuru ishimishije yanditswe n'umunyarwanda. Umwanditsi wayo yitwa Niyonzima Isabelle. Hanyuma ni nawe washushanyije amashusho ayigize. Reka dutangire tureba ibikubiye muri iyi nkuru. Umunsi umwe Kariza ari ku meza arya, yitegereza icupa ryari rihateretse, rimutera amatsiko, ahita arifata, arapfundura, asuka mu biryo bye. Iryo cupa ryari riri mu rusenda. Atamiye ku biryo, urusenda ruramurya cyane. Mwabonye ko isura ye yahindutse? Kariza asohoka arira, ajya mu busitani bwari hirya y'iwabo. Arangije yicaramo. Ubwo yicaye munsi y'igiti cyari gihari, atangira kurira. Aravuga ati sinzongera kurya urusenda na rimwe. Haza inyoni yitwa intashya, imuhagarara ku kaboko, iramuhoza. Wayibonye intashya ku kaboko ka Kariza? Itangira kumuhoza. Intashya abonye Kariza amaze guceceka, aguruka mu kirere, aramubyinira, aramurangaza. Wayibonye intashya mu kirere kirimo kumurangaza kugira ngo atagira gute? Adakomeza kurira. Intashya yari yararitse hafi y'idirishya rya Kariza. Murabona icyumba hano, idirishya riri hejuru Jonathan? Ya ni idirishya? Kiriya ni iki cyo hejuru? Ni icyari. Buri gitondo Intashya yabyutsaga Kariza, yagurukiraga imbere y'idirishya rye ry'icyumba cye, araramo, akamuririmbira, anamubyinira kugira ngo Kariza agire gute? Yishime. Umunsi umwe Intashya avuye gushaka icyo kurya, aza afite ishami ry'urusenda, asanga Kariza mu busitani. Kariza wamubonye ejo nari hehe? Kana agake afite? Agapupe. Intashya ngo yaje afite iki? Urusenda. Ruri hehe? Yego. Intashya aruruka, ahereza Kariza akabuto kamwe ku rusenda, nk'uko bari bamaze kuba inshuti.
bari bamaze igihe ari inshuti, amuha akabuto k'iki k'urusenda. Ntashye ubwo yikomereza urugendo ajya kubika ifunguro rye. Kariza arumye kuri rwa rusenda ati ahita yicara, ubwo atangira kugira gute kurira. Rwa rusenda rwaramuriye. Kariza ajya gushaka Ntashya, amubwira arira n'amarira menshi ati sinzongera gukina nawe. Yisuburira muri bwa busitani. Ntashya asanga Kariza mu busitani, amusaba imbabazi. Kariza amutunga urutoki ati mva imbere narakwanze. Ntashya abonye nta yandi mahitamo aragenda, afata urusenda araruzana arurira imbere ya Kariza kugira ngo nibura amwereke ko nta bugome yabikoranye, ahubwo nawe ko nawe ari ryo funguro rye. Urusenda buriya Ntashya ishobora kururya ntigire ikibazo, si byo se? Kariza abonye Ntashya atamiye kuri rwa rusenda avuga ati sigaho rutakurya, sigaho ko yarazi ko urusenda rugira gute ruryana. Ntashya abwira Kariza ati twebwe urusenda nta kibazo turarurya, ni ifunguro ryacu. Nuko agaruka imbere ya Kariza aca bugufi aramubwira ati rwose mbabarira twongere tube inshuti. Ntashya asabye iki? Imbabazi. Kariza aho kumubabarira yihuta agana ku cyari cye aragisenya. Icyari cye twabonye ko cyabaga hehe? Ahita agisenya disi, urabona ko agishenya. Iryo joro Ntashya arara ahagaze ku idirishya ry'icyumba cya Kariza. Imvura iragwa irara imunyagira ijoro ryose. Murabona Ntashya arigunze arimo aranyagira. Bukeye Ntashya ahagarara kuri rya dirishya ngo aririmbire Kariza nk'uko yari asanzwe abigenza, biramunanira kuko yatitiraga cyane. Murabona Ntashya agerageje kuririmba ariko kubera imbeho biramunaniye. Kariza akangutse abona Ntashya ari gutitira, amugirira impuhwe, arasohoka aramuterura amuha imbabazi. Mwabonye Kariza aterura Ntashya? Yego. Kariza ahita yubakira Ntashya icyari cyiza gikomeye cyubakishije imbaho. Nakibonye icyari yamwubakiye. Ntashya nawe umunezero uramusaga, ajya mu ishyamba abona inkeri zitukura, acaho ishami azizanira inshuti ye Kariza. Mwazibonye inkeri? Yamuzaniye iki Jonathan? Inkeri. Inkeri ni imbuto ziryoha. Kariza arumaho afite ubwoba akeka ko ari iki? Ari urusenda. Ariko yumva zo ziraryoshye. Namubona ko yabanje kwibaza se none rwaba ari rwa rusenda. Kariza arya inkeri yahawe na mushuti we Ntashya yishimye. Yari yishimye cyane aseka. Bombi basezerana gukundana iteka ryose. Bahise basezerana kuba iki? Inshuti. Finge bahe. Kari gashimishije. Twumvishemo abantu babiri ngo ninde nande? Kariza na Ntashya. Ntashya. Twizemo iki ni irihe somo tuvanyemo ry'ingenzi? Kubabarira mu nshuti wawe. Hari undi wakuyemo isomo? No gusaba imbabazi mu gihe twakoze amakosa. Gusaba imbabazi mu gihe twakoze amakosa. Hari irindi? Murakoze cyane rero. Tuzagira mbashakire akandi. Ubutaha nzabacira umugani.
sawa murakoze cyane.